ese mwumva atari umugisha kumenyana na Cyomorovete TV ubaha icyororo cyiza mukikura mu bukene ndetse ibyororo bigiye bitandukanye. Tangirana n'umwaka wa 2026 utangirana ingamba nshya witeza imbere. Nta handi rero twabigufashamo uretse hano kwa Cyomorovete TV, tubaha ibyororo byiza, tubaha ibikoresho bituragisha amagi my friend, kubera ibyiza byinshi bafite bamutumye nanavugishwa, dutanga serivisi zigiye zitandukanye. Umva mwebwe gusa ni karibu ngaho ni muze kwa Cyomorovete TV. Muraho neza, murakomeye bakunzi ba Cyomorovete TV, bakunzi bacu, amahoro y'Imana nabane namwe. Ndabaramukije cyane, nizere ko aho muherereye hose mumeze neza cyane. Ndabashimiye rero mwebwe mukomeje gukanda subscribe ndetse no gukora share, kandi nibutsa mwebwe muturebye bwa mbere ni mudushyigikire n'ukuri mukande subscribe, share ndetse na comment. Isibyo gusa niba izi video tubama muzikunze mujye mukanda like. Bakunzi ba Cyomorovete TV, abaje ari ubwa mbere tugira ngo tubibutse neza yuko iyi ariyo channel yonyine yigisha ku bijyanye n'iterambere, yigisha uburyo wakiteza imbere uhereye ku bushobozi buke cyane, ubushobozi bwo hasi, ubwo witaka ari bukeya, uhereye kuri ya mafaranga yawe, kuri ya mafaranga yawe 50,000. Ibyo byose akaba ari amasomo atambuka hano kwa Cyomorovete TV, ukayabonera ubuntu, ukishyura mu gihe ushaka kubonana na Cyomorovete TV ngakwigishe aguhugure. Kandi ni ukuri kuri we umukiriya ni umwami, ibiciro aba yabihananuye yabigejeje hasi. Bakunzi bacu rero, uyu munsi isomo ry'uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ugomba korora ingurube mu buryo bworoshye, ugatangirana nawe n'umwaka mushya uvuga uti ngomba gutangirana ingamba nshya, nta bintu bya danje, nta bintu byo gukomeza unatwende. Urugero, mfite ikiraro ariko sindagipavuma, mfite ubushobozi bwo kugura ingurube ariko simfite ibyo kuzigaburira. No, hano ngiye kukwereka uburyo tunategura ifunguro mu buryo bworoshye. Umutumba ukawutegura mu buryo bworoshye, ingurube zikarya zikabyibuha. Mwebwe ibintu byicwa nuko mukora panike. Ese reka mbabaze, abagabura kinyamwuga nuko ubwo bushobozi baba babufite, turi kumwe? Noneho buri wese atanga icyo afite, niko umunyarwanda yavuze. Ntago rero we niba udafite ubushobozi bwo kugabura bya biryo tuvuga ngo ni kinyamwuga cyangwa se bihenze, ntago bivuze ko uzareka gukora umushinga. Ngwino nkwigishe tekinike y'uburyo uzabikoramo mu bushobozi ubona bukeya ufite. Upfa kuba ufite umwanya, upfa kuba ufite ubutaka bweramo ibyo bintu, uwo mutumba, ayo matekateke, ukaba uri umuhinzi. Kuko uri umuhinzi birababaje kubona ingurube zakunanira kuzorora, turi kumwe? Birababaje. Ariko ngwino hano nkwereke tekinike. Dutangiranye n'umutumba wacu tuwusya, sibyo? Turangije uwo mutumba, iyo ufite akamashini biba byiza kuko niyo bihiye ubona ari ibiryo bihiye neza, biteye amabengeza, gahumura neza. Mbega washyiramo noneho na bya bitekateki bikaba mahwi. Ni ukuvuga ngo urabanza ukabiza wa mutumba, ushobora kuwusya, ushobora kukatagura utuntu dutonsa nk'uko ubona umuntu akatishu. Reba uburyo mukata amashu muba mugiye guteka, turi kumwe? Wangiza ahubwo ukawuhata icyitwa umuriro. Ifite umuriro mwinshi, bishya hagati y'iminota 20 ndetse na 30, turi kumwe? Noneho twarangiza, si ibyo gusa, noneho tugiye gukurikizaho gahunda yo gushaka bya bibabi by'amatekateke. Iyo ufite amateke wayakuye, wibitesha agaciro, wifata bya biguri ngo ubijugunye. Oya, fata ya mababi yose na za nguru wakuye amateke, ubikekagure, bicishe mu kamashini niba ugafite, cyangwa se ukatagura utuntu dutonsa, small pieces. Ukatagura utuntu dutonsa, nurangiza kudukatagura utwo tuntu, aho birangiriza my friend, ugomba kandi kubikora ari ibintu witondeye, ibintu biri mu isuku.
turi kumwe kandi ndi kubabwira ngo hano gabura uko ubushobozi bwawe bungana kandi ubikore mu buryo ndi bukwigishe. Ibi bintu bizaguha umusaruro udasanzwe nk'uko natangiye mbibabwira, sibyo? Kurya abantu bazaza bagira amatsiko, sibyo? Nk'abantu bajya bakunda kuza kudusura kuri famu, cyangwa abantu dukunze koroza, abantu dukunze guha ibyororo, baraza bareba ingurube yacu, bakareba ingurube ifite amezi 2 bagatungurwa. Kubera iki? Buri wese agira tekinike akoresha muri business ye, buri wese agira tekinike yiwe. Turi kumwe. Noneho mwebwe gusa mwirinda kumva ko mu byo muri gukora mugomba kuvangamo ubundi bumenyi bwanyu. Ubwo bwenge bwinshi, ubwo bumenyi bwinshi bufate ubushyiremo, ariko ibintu umajije kubimenyera. Ya matekatike yacu na za nguri zacu turabifashe, tubirunze, tutangiye kubiyora, noneho tubishyire muri wa mutumba. Ubishyira muri wa mutumba ubona byibuze ari nkaho wahiye, uhandi uvuga ati byibuze ndabura nk'iminota 10 ngo nyikureho. Ugatuta bya bintu noneho ukabisukamo. Mwabonye uruyuzi rugeze kure, dore zitangiye kuraba. Mbega ukavuga uti ese ko mfite ubworozi bw'ingurube, niki nahinga aho hafi? Ukagira ibintu by'ibyatsi ugenda uhinga aho hafi, hatera insina murabizi ukuntu zikura neza iyo ziri kubona agafumbe n'aya maganga y'ingurube. Hatera ibyo biyuzi, hatera izo mboga, mbega hatere ibyatsi byose uzi ingurube zirya. Erega uretse n'ingurube n'abantu hari ibyo duhinga, amadodo, ibyo biyuzi, abantu bakaba babirya, ukaba wafata uruyuzi ukarurya. Cyangwa se mu gihe wabuze ubushobozi bwo kugura ibiryo bimwe mwita ngo birahenze by'ingurube, ukabitemagurira ingurube kandi ikaguha umusaruro. Si ibyo gusa, noneho twebwe hari ikindi, ahantu uba ugiye kororera, niba mu by'ukuri ubona ari ahantu mu misozi hahanamye, irinde ko hazabaho impanuka. Utangire usize ahantu hawe, imbuga yawe uyisize, ujye ubona ari imbuga iringaniye, uyitsindagire fresh ku buryo nta mpanuka. Ni ukuvuga ngo ikindi, ahantu uba ugiye korora habe hegereye amazi, yaba ari amazi ya robine, yaba ari amazi yahatemberwa nk'uko mubibona. Mbega ariko ni ukuvuga ngo korora egari guturana n'amazi. Korora ingurube ugomba kuba wegeranye n'amazi. Ingurube ziba zikenera amazi menshi, ingurube zikura neza zabonye amazi ahagije. Rero mu bintu byose mukora, ntugabura gusa ugategeza ko uzabona umusaruro uhagije wagabuye gusa, nabwo hari ibiro bizagenda bitakara kubera ko ifite umwuma. Turi kumwe. Muzimenyereze rero, nzagenda mbereka tekinike ushobora gukoresha kugira ngo abantu bafite ingurube zijya zinywa amazi ziyanywe. Kandi ikindi, ingurube inywa n'amazi ntabwo ikunda kugira ibibazo bya nyababyeyi. Ni ukuvuga ngo ubuse nabibabwira gute? Icyo nababwira ni uko amazi ni ubuzima, uko namwe mukenera amazi. Turi kumwe. Uko mukenera amazi niko n'ingurube. Buri ingurube ijya kugira ubuzima, uba ugomba kwitonda nk'uko umuntu yitonda ubuzima bw'umuntu. Ni ukuvuga ngo ingurube ikenera isuku nyinshi, ikenera iki. Ariko noneho ni ukuvuga ngo ushobora natangiye mvuga ngo noneho kuri abantu baba bafite ubwoba ngo mfite ubushobozi bwo kubaka ikiraro ariko amasima ari kumpenda, ntegereje ko nzashyiramo sima, nkabona kugenda nkajya kuzana icyororo nkashyiramo. Reba nk'iki kiraro ni urugero, iki ntago kirapavumwa. Impamvu ni iyihe? Ubushobozi ntago buraboneka bwo gupavuma ikiraro. Ariko se nkomeze ndindire mu gutangira umushinga ngo ntegereje sima? Tsindagira neza cya kiraro gipfa kuba gicuramye ku buryo byibuze ingurube nazo, ingurube rega ziza ubwenge, ziba ziza aho zigomba kujya kwituma, naho zigomba kujya kuganga. So rero bakunzi bacu, noneho ujye ufite ka gace zigenda kugangamo, niurangiza noneho uhita ugira ute,
ujye wibanda ahantu naho uhakura amasuku neza. Ubu urabona hano, murabona agace ko hepfo gasa nk'akajandamye, ni uko ariho ziba zagiye gukinagurira, zikahaganga, zigahakorera nyine bya bintu byose bisohoka, ariko tugakora amasuku, ukibanda ku isuku. Murazibona nubwo ziri muri icyo kiraro, ariko ku mubiri wazo zifite amasuku, zirasa neza, zirakeye. Bya biryo byacu birahiye, murebe ukuntu biba bisa neza nshuti zanjye. Mwabibonye? Noneho uburyo biba binahumura ntabwo mwabyiyumvisha. Iyo urangije rero urongera, hari umuntu ugeze kuyandikira ko arambaza tuse ibi bintu ubidubiza amazi. Yes of course, umuntu aba agomba kubidubura. Uhita ufata ikintu kinini ukabisukamo, ukabidubura, ukabishyiramo. Ugomba kubihereza ingurube ari ibiryo bifashe mu rugero. Turi kumwe, biba bigomba kuba bifashe mu rugero, kugira ngo bakunzi banjye hatabaho cya kibazo cyo kugira ute, cya kibazo cyo kuba byakubana bikeya, cya kibazo cyo kuba hari ingurube zanga amazi. Iyo ari izanga amazi, uhita uprofitirira muri bya biryo, zikaba zibonye amazi yo kunywa, ntabwo zakanga amazi arimo ibiryo. Turi kumwe. So noneho ukagenda ubiduba. Ni ukuvuga ngo amasaha yo kugabura noneho arageze. Mbibutsa, hari abantu mujya mwigora, ukavuga ati ingurube yanjye ngomba kuyigaburira mu gitondo, saa sita na nimugoroba. Ako kantu nako nkabibutse, ndagira ngo nkwibutse neza yuko ingurube niba ushaka ko ikura neza, yigaburire 2 ku munsi. Guhora uyududa ibiryo ntago ariyo solution yo kuguha umusaruro. Oya, ntago ari byo, kuko ukwigaburira ibyo biryo uzatuma ahubwo ibura n'umwanya wo kuryama ngo iruhuke. Turi kumwe. Izabura n'umwanya wo kunywa amazi, ahubwo yigaburire mu gitondo saa 2, byibuze saa 3 zijya zivamo ingurube zawe zirimo kurya, zimwe zanasoje cyangwa se zanashoje. Nurangiza, ikintu ugomba gukora ni iki ngiki: uhite utangira uvuga ati okay, ibyo zibimazemo. Urumva saa 2, saa 3 ingurube zimajije kurya, zita zo saa 4 mu kadomo, zose ni ibintu biba byarazigiye mu mutwe biterwa n'icyo wazimenyereje, zita zisinzira pe. Ni ukuvuga ngo saa 4 babakozi bageze izo saa batarangiza amasuku baba bazibangamiye, kuko ujya gukora amasaha yakaryamye ukaba wayibangamiye. Saa 4 ikaryama ikaruhuka, iryama saa 4 zose, saa 5 turi kumwe, saa 6 ikaryama, ikabyuka guhera saa 6 n'igice ije kureba muri manjwa niba hari amazi yo kunywa arimo. Rero iyo uri umuntu ukora ibintu byawe byitayeho, ikintu uba ugomba gukora, ugomba gusukamo iki? Amazi yo kunywa muri za manjwari. Zirakangunzutse, zinyweye amazi neza, noneho iyo zimaze kunywa amazi zirongera zikiryamira. Ukongera kuzigaburira saa 10 za nimugoroba, ahubwo ukabikora ute? Saa 10 za nimugoroba zigaburira, ukaziha ifunguro ryuzuye zigenewe ku byo zirya zigahaga, zikaba zananyweye amazi. So rero ni ukuvuga ngo twihutishije, turi kuzigabura, kandi ukibuka ngo kugaburira hamwe gutya mubona tubikora, bikorwa muri buri byiciro. Ntabwo uzafata ingurube y'amezi 2 cyangwa 3 ngo isangize hamwe n'ingurube ifite amezi 5. Fata za ngurube ziri mu cyiciro kimwe, muri range imwe, uzishyire muri manjwa rimwe ziriremo. Nurangiza ujye no mu kiraro wateguye, washyizemo noneho za zindi ntoya. Nurangiza nazo uzishyiremo ibiryo byazo. Mwaba muzi impamvu tutavanga intoya n'inkuru? Ni ukugira ngo twirinde ko hazabaho gucurana kw'ingurube, za zindi nkuru zifite courage zigacura bya byana bitoya, ibyana bikagwingira. Niyo mpamvu uzasanga ufite ingurube nyinshi, ufite ingurube wenda 10 mu kiraro kimwe, ariko ugasanga ari ziri gukura neza, ugasanga hari n'izagwingiye. Ukibibona zitandukanye.
zitandukanye, izo ubona zitari gukura neza uzikuremo. So ku munsi ukurikiyeho niyo mpamvu bavuga ngo mujye muhinga. Ibi ni ibigori bisaruwe. Fata ibigori byumishe mu cyimbo cyo kuvuga ngo muri kuvuga ngo branda yarahenze, kandi ko yaranahenze. Branda ubu ngubu ni bya bisigazwa by'ibigori igeze hamwe, hari aho igeze kuri 500, ahandi ni 480, ubundi ni 500, ahantu hose yageze. Urumva yahenze. Ongeraho noneho kugura imvange y'ibiryo, noneho ongeraho kujya kubigura mu ruganda, aho murabizi ko bigeze kuri 650. Turi kumwe. Rero niba uri umuhinzi, abantu benshi barimo gusarura muri iki gihe, itoze no guhinga. Muhinzi mworozi, sibyo? Mwitoze no guhinga. Nurangiza, ibi ni ibigori ufasha kwa ngo imashini ngirahenze. Harya kera twasyaga amafu dukoresheje iki? N'urusyo niki? Bwa byo twasyaga bwa gakondo. N'ubu ngubu buracyakora. Hari uburyo bwinshi wakikorera utitwaje ngo wabuze amafaranga ngo yo gukora business ngo utere imbere. No. Ngereka nkubwiza ukuri, niba ufite igishoro cyo kutangira ubworozi, hano turi gusya ibigori my friend. Dore iyi ni intara turimo kubiyungura, noneho niba ufite n'akayunguruzo wabikora, cyangwa kakayunguruzo gafite ubwenge bunini, bimwe waseye ugatongera ukabinyuzamo utunoze cyane, ukabikoresha uteka, nabyo ndukagenda ubisubiramo by'ibiheri bisigaye. Sibyo? Nta na kimwe ujye ujugunya, n'igeri cyanyuma birangiye ugikoresheje. Wikica intege cyangwa ngo wisuzugure ngo uvuge ngo njyewe ngo ntago nabishobora. Tinyuka urashoboye. Mukore subscribe. Ciao ndabakunda.